Murakaza neza kuri Telemontagne. Telemontagne ni honyine ubasha kubona amakuru yose igihe cyose uyakenereye. Uyu munsi tugiye kuganira dore ubwoko bw'amaraso butemerewe abantu kuba babyarana. Ubusanzwe iyo hari ikintu kidasanzwe cyinjiye mu mubiri utari usanzwe uzi, icyo gihe umubiri ufite uburyo ukirwanya ukoresheje ubushobozi cyangwa se ubwirinzi bwawo. Aho hakaba harimo n'uburyo abantu bashobora kubura urubyaro bitewe n'uko amaraso yabo adahura. Bamwe mu basirikare bagize umubiri harimo antibodies mu ndimi z'amahanga, naho ibyo bintu biba byinjiye mu mubiri utabizi nibyo bita antigens. Antigens ziri mu bwoko bwinshi. Antigens kandi ishobora kuba amaraso. Urugero izo bita antigens rhesus, antigens ziba mu nsoro zitukura z'amaraso. Niyo mpamvu umuntu adapfa guhabwa amaraso kwa muganga cyangwa se urukingo yabuze batabanje gupima ubwoko bw'amaraso ye kugira ngo batamuha ibidahuye. Urugero wumva abantu bahabwa impyiko, umwijima ndetse n'ibindi, babanza kureba ko umubiri we ushobora kwakira izo nkingo cyangwa se amaraso ye, hapimwa ubwoko bw'amaraso. Bumwe mu buryo abantu rero bashobora kubura urubyaro bitewe n'uko amaraso yabo adahura. Urugero umubiri ushobora gukora abasirikare bashobora kurwanya ikintu gishya kiwinjiyemo ku buryo kitabasha kwangiza cyangwa se ngo gitere indwara igihe ba basirikare bavuze tatsinzwe n'icyo kintu. Nk'uko tubizi, amoko y'amaraso ari mu byiciro byinshi, ariko iby'ingenzi ni bibiri, ari byo itsinda rizwi nka ABO ribarizwamo amoko ya A, B, AB na O, hakaba n'itsinda rya Rhesus ari ryo ribamo rhesus positive na rhesus negative. Bavuga ko amaraso y'umuntu afite rhesus negative iyo bapimye bagasanga ku nsoro zitukura ze uturemangingo tuba mu maraso tuyafasha gukwirakwiza umwuka wa oxygen mu mubiri hose, na antigens rhesus ihabarizwa. Naho igihe bayihasanze bakavuga ko afite rhesus positive. Ibi nibyo bitera kwandika groupe sanguin runaka ariko bakongeraho ikimenyetso cyo guteranya cyangwa se ikimenyetso cyo gukuramo, biba bishaka kuvuga ko ubwoko bwa rhesus aba afite. Urugero umuntu ufite groupe sanguin O, O positive, A negative, A positive, gutyo gutyo. Ubushakashatsi twakoze bugaragaza ko abantu bashakanye bahuje ubwoko bw'amaraso bashobora kubura urubyaro cyangwa se banarubona bakarubona mu buryo bubagoye. Ni byiza mbere y'uko abantu bafata umwanzuro wo kubana bakwiye kubanza kwipimisha kuri buri wese akamenya ubwoko bw'amaraso afite, kugira ngo bitazagira uwo bibangamira cyangwa se nyuma ibibazo bikazabageraho mutarabanje kubitekerezaho. Telemontagne turabakunda, niyo mpamvu buri munsi tubashakira ibyiza, udushya, ibyo tubagezaho umunsi ku munsi. Ni Valens Nzabonimana, ndabashimiye kandi ndabakunda cyane. Murakaza neza kuri Telemontagne. Telemontagne ni honyine ubasha kubona amakuru yose igihe cyose uyakenereye. Uyu munsi tugiye kuganira dore ubwoko bw'amaraso butemerewe abantu kuba babyarana. Ubusanzwe iyo hari ikintu kidasanzwe cyinjiye mu mubiri utari usanzwe uzi, icyo gihe umubiri ufite uburyo ukirwanya ukoresheje ubushobozi cyangwa se ubwirinzi bwawo. Aho hakaba harimo n'uburyo abantu bashobora kubura urubyaro bitewe n'uko amaraso yabo adahura. Bamwe mu basirikare bagize umubiri harimo antibodies mu ndimi z'amahanga, naho ibyo bintu biba byinjiye mu mubiri utabizi nibyo bita antigens. Antigens ziri mu bwoko bwinshi. Antigens kandi ishobora kuba amaraso. Urugero izo bita antigens rhesus, antigens ziba mu nsoro zitukura z'amaraso. Niyo mpamvu umuntu adapfa guhabwa amaraso kwa muganga cyangwa se urukingo yabuze batabanje gupima ubwoko bw'amaraso ye kugira ngo batamuha ibidahuye. Urugero wumva abantu bahabwa impyiko, umwijima ndetse n'ibindi, babanza kureba ko umubiri we ushobora kwakira izo nkingo cyangwa se amaraso ye, hapimwa ubwoko bw'amaraso. Bumwe mu buryo abantu rero bashobora kubura urubyaro bitewe n'uko amaraso yabo adahura. Urugero umubiri ushobora gukora abasirikare bashobora kurwanya ikintu gishya kiwinjiyemo ku buryo kitabasha kwangiza cyangwa se ngo gitere indwara igihe ba basirikare bavuze tatsinzwe n'icyo kintu. Nk'uko tubizi, amoko y'amaraso ari mu byiciro byinshi, ariko iby'ingenzi ni bibiri, ari byo itsinda rizwi nka ABO ribarizwamo amoko ya A, B, AB na O, hakaba n'itsinda rya Rhesus ari ryo ribamo rhesus positive na rhesus negative. Bavuga ko amaraso y'umuntu afite rhesus negative iyo bapimye bagasanga ku nsoro zitukura ze uturemangingo tuba mu maraso tuyafasha gukwirakwiza umwuka wa oxygen mu mubiri hose, na antigens rhesus ihabarizwa. Naho igihe bayihasanze bakavuga ko afite rhesus positive. Ibi nibyo bitera kwandika groupe sanguin runaka. ariko bakongeraho ikimenyetso cyo guteranya cyangwa se ikimenyetso cyo gukuramo, biba bishaka kuvuga ko ubwoko bwa naissance aba afite. Urugero, umuntu ufite groupe sanguin O, O positive, A negative, A positive, gutyo gutyo. Ubushakashatsi twakoze bugaragaza ko abantu bashakanye bahuje ubwoko bw'amaraso bashobora kubura urubyaro, cyangwa se banarubona bakarubona mu buryo bubagoye. Ni byiza, mbere y'uko abantu bafata umwanzuro wo kubana, bakwiye kubanza kwipimisha, kuri buri wese akamenya ubwoko bw'amaraso afite, kugira ngo bitazagira uwo bibangamira, cyangwa se nyuma ibibazo bikazabageraho mutarabanje kubitekerezaho. Telemontagne turabakunda, niyo mpamvu buri munsi tubashakira ibyiza, udushya, ibyo tubagezaho umunsi ku munsi. Ni Valens Nzabonimana, ndabashimiye kandi ndabakunda cyane.